turabasuje kandi tubahaye ikaze kwiteganya iteganyagihe ryo kuri uyu mugoroba ho ku itariki ya mbere ugushyingo ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri muri gihe yo kurigezwaho na funsinne musanganire mukaba mwariteguriwe na metero rwanda iteganyagihe ry'uyu munsi riraganisha ku iteganyagihe ry'iminsi icumi ni ukuvuga hagati y'itariki ya mbere n'itariki ya cumi ugushyingo ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri hagati y'aya matariki turateganya yuko mu rwanda tuzabona imvura imvura ndetse ikazagwa nk'imvura isanzwe iboneka muri aya matariki mu bice byinshi by'igihugu gusa hari aho iziyongera kurusha ahandi aho iziyongera kurusha ahandi ni mu majyaruguru y'igihugu ndetse no mu burengerazuba bwaho iyi mvura iteganijwe izaba iri hagati ya milimetero makumyabiri na milimetero ijana gusa aho iteganijwe kuba nyinshi izaba iri hagati ya milimetero mirongo inani na milimetero ijana naho aho iteganyijwe kugabanuka izaba iri hagati ya milimetero makumyabiri na milimetero mirongo ine aho akaba ari mu burasirazuba bw'igihugu cyane cyane mu burasirazuba bw'akarere ka nyagatare hakagatsibo aka kayonza n'igice kinini cy'akarere ka kirehe ndetse na bugesera iteganyijwe kandi kugabanuka mu mujyi wa kigali cyane cyane mu karere ka kicukiro kimwe no mu bice bike by'akarere ka rwamagana akangoma ndetse no mu gace k'amayaga mu majyepfo y'igihugu turateganya ko imvura izagwa hagati y'iminsi itatu n'iminsi irindwi imvura ifatika turayiteganya guhera ku itariki ya gatatu kugeza ku itariki ya cumi ugushyingo ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri reka dukomeze turebe umuyaga uteganijwe uko uzaba ungana hateganyirwe ko tuzagira umuyaga uzaba uri hagati ya metero enye na metero umunani ku isegonda ni ukuvuga umuyaga uringaniye ariko ushyira umuyaga mwinshi ibice byinshi rero by'igihugu nk'uko iri bara ry'umuhondo ribigaragaza bikaba biteganyirwe kuzagira umuyaga uzaba ari mwinshi naho umuyaga uringaniye ukaba uteganijwe cyane cyane mu karere ka nyagatare ndetse no mu majyaruguru y'igihugu mu karere ka musanze akaburera n'aka gakenke kimwe no mu karere ka nyamasheke na rusizi naho mu bice bimwe na bimwe byaho hari ingaruka rero duteganya zijyanye n'umuyaga mwinshi ndetse n'imvura biteganijwe cyane cyane ahagaragaye ko ari byinshi izo ngaruka zikaba ziganisha ku kuguruka kw'ibisenge gucikagurika kw'ibiti ndetse n'ibindi bijyanye n'umuyaga mwinshi kimwe n'uko duteganya yuko hari ahazaboneka urubura ndetse hakaba n'ahazaboneka imvura nyinshi nayo iganisha ku zindi ngaruka zijyanye nko guseneka ku remezo turateganya kandi yuko muri aya matariki igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogresse suisi makumyabiri na dogresse suisi mirongo itatu ahateganirwa rero kuzagira igipimo cy'ubushyuhe bwinshi kiri hejuru kurusha ahandi ni mu karere ka bugesera akangoma ndetse no mu mujyi wa kigali n'igice cy'amayaga mu majyepfo y'igihugu ubushyuhe bwinshi kandi buteganijwe mu burasirazuba bw'akarere ka gatsibo ndetse no mu majyaruguru y'akarere ka kayonza kimwe n'igice gito cy'amajyepfo y’Iburasirazuba mu karere ka kirehe ubushyuhe bushyuhe bukaba bunateganijwe none mu karere ka rusizi mu bice byinshi byaho naho ahazaba hari igipimo cy'ubushyuhe bwinshi kiri hasi kuruta ibindi ni mu ntara y'amajyaruguru hafi ya hose ndetse no mu majyaruguru y'intara y’Iburengerazuba kimwe no mu bice bimwe na bimwe by'intara y'amajyepfo reka tugaruke turebe iteganyagihe ryo ku munsi w'ejo ku itariki ya kabiri ugushyingo hateganijwe ko ku masaha ya mu gitondo nta mvura ndetse naho ku masaha yo ku gicamunsi turateganya imvura mu bice byinshi by'igihugu ukuyemo umujyi wa kigali n'uturere tw'intara y'iburasirazuba ariko nyagatare n'agatsibo ho hakaba hateganijwe imvura nk'uko gukurikira amakuru y'iteganyagihe tubarara icyiteganyagihe ryo ku munsi w'ejo mugira ijoro ryiza